Lewis arimo kwibaza ukuntu azasobanurira mama we ko atagikunda Tricia, ngo amusobanurire ko atazigera ashakana nawe, ndetse ko atanamukunda habe na gato. Mwabyiyumviye ukuntu yari arimo kubiganiriza Dani, arimo amubaza ati: "Ubu ngubu nzabigenze nte ko Tricia mba ntamwiyumvamo habe na gake? Ibi bintu nzabisobanurira mama gute?" Kandi murabizi neza ko mama we aba ashaka ko yashakana na Tricia, ariko ngira ngo Lewis nta nubwo amwiyumvamo habe na gake, kuko arimo gutekereza uburyo azaba yabisobanuriramo mama we ngo amubwire ko adakunda Tricia, ndetse atazigera anashakana nawe habe na gato. Ese azabona ukuntu yaba yabimubwira bigenze bite, ko tubona ko bimukomereye? Yari arimo kubiganiriza Dani, arimo kumubaza ukuntu azabigenza, nawe rwose byamuyobeye. Ese bizaba byagenda bite? Nongeye kubaha ikaze, bakunzi bacu, nsaba wowe ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ufungure n'inzogera, maze dukomeze kubana muri ibi biganiro 5 kuri 5. Uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ndabasaba kugira ngo mukande subscribe, turusheho kugenda tuba umuryango mugari, dukomeza twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ariko turushaho kugenda turyoherwa, tunarushaho gusobanukirwa byimbitse na filime yacu. Reka mbasabe kugira ngo kandi mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri kubibona ndetse n'ukuntu mutekereza bizaba byagenda. Ese guys, ko tubonye Tricia ndetse na bagiye gutega Alice ngo babe bamubaza ahantu yarogeshereje Lewis, ngo bamusubizeyo abe yajya kumurogoza kugira ngo Lewis abe yagarukira Tricia, muratekereza biruze kuba byagenda bite, ko tubonye ko Alice yagize ubwoba bwinshi cyane akibabona, akibakubita ijisho, akababwira ati: "Rwose ntago nari nzi ko turi buhurire ahangaha"? Ubwo babonaga afite ubwoba, bamubazaga ati: "Ufite ubwoba bw'iki?" Aravuga ati: "Nyine ntago nari nzi ko turi buhurire ahangaha mwese," ati: "Kandi muri no kuntera ubwoba," kuko bamubwiraga amagambo akomeye. Ikirinana akamubwira ati: "Wagiye utwibye," ati: "Wa mujura we." Nawe akavuga ati na Tricia nawe akavuga ati: "Wa murozi we, wagiye uroze Lewis," ati: "Ubundi wamurogeshereje hehe ngo ujye kuba wamurogoza, biriya birozi ubimukuremo?" Ariko Alice we yamusubizaga ati: "Njyewe ntago ndi umurozi, uburozi nzi ko babuha umuntu agapfa," ati: "Rero ntago nahangara kuba nabuha umuntu kandi nzi ko bwica." Murabona ko rwose uyu mukobwa wacu Alice ari inzirakarengane. Ibi bintu byose bagenda bamushinja nta n'ikintu na kimwe yigeze akoramo, ariko mubonye ko bakomeje kugenda babimushinja, bamushinja ko yaroze Lewis. Mwabyumviye ukuntu Tricia yamubwiraga ati: "Lewis ugire umuveho, kuko ni uwanjye, ugire umuveho," ati: "Cyangwa yaragukunze." Ubwo Alice yavugaga ko atigeze amuroga, Tricia yahise avuga ati: "Bivuze ko ubwo ngubwo yagukunze." Nana ahita avuga ati: "Irebe ukuntu umeze, urebe n'uyu mukobwa Tricia, ubwo uri kubona yakunda nde muri mwebwe?" Ariko ngira ngo igisubizo cya nyacyo ni uko Lewis yakunze Alice kandi atazigera amuva mu mutwe, buri gihe ari we ahora atekereza, Tricia atamwiyumvamo habe na gato, nubwo bakomeza kurenganya Alice ngo yaroze Lewis, ariko ntabwo yigeze amuroga habe na gato. Ese guys, ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tubona ibintu bikomeje kuba byagorana? Ndabashimiye mwakomeje kubana natwe, ndabakunda cyane.